ngo rugiyekera ruhinyuza intwari agapa kaburiwe ni impongo akaboreka akaba mukaroti umugore wa Loti wibwiye ko atagomba guhindukira gusa nyuma akaza gukora ikosa agahindukira akareba inyuma bityo akahinduka inkingi y'umunyu yewe babaye kera ngo bagendike ubusangu ndetse ngo nta rugamba rurangizwa n'intwari rurangizwa n'intwarane Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari ibazwe cyangwa se hategerejwe ikizaba kugira ngo intambara izarangire igihugu gifite ibikoresho by'intambara biremereye cyane ndetse na byinshi cyane cyanavuze ko cyabyifashisha gitera igihugu kigenzi cyabo cy'abaturanyi cy'u Rwanda cyo mu burengero cyo mu burasirazuba bwa kino gihugu Leta ya Kongo yiyemeje cyangwa se ivuga ko ifite ibikoresho bihambaye nyamara ngo byinshi yagiye bifata ku ideni gusa bikomeje kugenda n'ubundi byibikwaho n'uyu mutwe w'inyeshyamba za 2023 M23 Iyi M23 ikomeje kugenda yuko ibikoresho byinshi cyangwa se igikore kugenda yambura leta Kongo byinshi cyane ndavuga gun weapon cyangwa se ububiko bw'iyi M23 busa nk'aho ari ubw'igihugu arsenal of weapon and gun mu bijyanye n'ibikoresho bya gisirikare M23 niyo irimo iragenda yigwizaho byinshi ikomeje kugenda ikura ku rugamba ruhanganisha umutwe w'inyeshyamba za 2023 n'umutwe na leta ya Kongo ndetse n'imitwe igiye itandukanye harimo FDLR wazarinda pareko na zarodo runana ndetse tubagiwe n'abagina group itsinda ry'abarusiya b'abacancuru biyemeje kugenda babungabunga cyangwa se bakorera amafaranga mu ntambara zibara hirya no hino ku isi mbere gato nigeze kubabwira uburyo cy'ibihugu by'i Burayi byakoze igisa nko gutegura imigambi cyangwa se gutegura business igihe kirekire ubwo batangiye gukora intwaro inganda zikora imbunda ibi bihugu by'i Burayi bari babizi neza ko mu kinyejana cya 2021 n'icya 2022 hazaba intambara nyinshi bityo bakora inganda gusa rero bizi ko intambara zizaba byinshi cyane mu kinyejana cya 2022 zitazaba zifitanye isano na mugabane wa Afurika ariko kanatekereza ko nyuma y'umugabane y'ikinyejana cya 2020 mu kinyejana cya 2021 mugore guho mvuga mugabane wa Afurika zizaba hari intambara ica ibintu si intambara y'umugabane wose ahubwo ni intambara izajya iba igice ku gice igihugu ku gihugu cyangwa se imunagorwa kunagondwa cyangwa itsinda ku itsinda ibi babiteguye neza cyane ubwo bateguraga cyangwa se bakoraga igisa nko kubaka ubudahangarwa bwabo bagatangira no kuvuzana ingengabitekerezo zabo bakazishyira mu banyafurika mu mitwe yabo bityo abanyafurika bwabo bakibonamo abanzi ubwabo mbere ya gato yuko abantu bakundi bagera muri Afurika igihugu cyo mu bwana Afurika wavuga ukagira bose wari wihurije hamwe cyangwa se wari itsinda rimwe bakoraga ahantu hamwe kuko buri umwe yibonaga mu ndi bitewe n'uko n'ubundi basa wenda bagatandukanywa nuko batavuga ururimi rumwe bitewe nuko bamwe baba baturuka cyangwa se hariya gusa abakoloni bamaze kujya muri Afurika ibyo byose babiteye imigeri cyangwa se babiteye ishoti babijugunya ku ruhande ubwo bazana imico ndetse n'imigenzo yabo gakondo zivaho yewe kirazira ivaho ikurwaho na kiliziya yewe ibintu birakomeza abantu benshi bagiye bakomeza kuyoboka imana yabira ari nako biboka n'imico yabo benshi tuzi ko umuntu kugira ngo abe umusirimu ari uko yaba yitwara cyangwa se yaba yumva nk'abanyaburayi uzana byumva mu mvuga yo gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda benshi bakunze kuvuga bati uyu muntu ni umunyaburayi bivuze ngo ni umusirimu nkuko rero bikomeza kugenda bigaragara nuko imico y'abanyaburayi ikomeje kugenda itwokama ndetse ikanatwototera gusa si byo nje kukubwira ubu nje kukwinjiza mu bubiko bw'intwaro cyangwa se aho habitswe intwaro ziremereye cyane zatwe leta ya Kongo cyangwa se ahitwa nka arsenal y'umutwe M23 mbega ibiteye ubwoba mbega ibitangaje mbega ububiko burimo intwaro nyinshi cyane mbega ububiko burimo intwaro ziremereye cyane wakibaza ngo zavuye he ese M23 agiye ku isoko irazigura cyangwa ifite umuterankunga uziyiha ibyo nabyo nje kubigusobanura ndetse nje no kumaramo amatsiko umutwe M23 ufite intwaro nyinshi cyane by'umwihariko imbunda zifatwa zifatwa mu ntoki zo ntabwo tuzi umubare wazo gusa birateganywa ko zino mbunda zo mu bwoko zigiye bugiye butandukanye zitwarwa mu ntoki cyangwa se duhereye ko inini ya mashini igari kumanura hasi zishobora kuba zigera muri miliyoni 15 ubwo ntabwo tugiye kubara amasasu kuko ntabwo twayavamo gusa ikibazo kugenda kigaragara ni uko uyu mutwe utajya ku isoko ngo ugure intwaro uyu mutwe udafite n'ubutera inkunga nubwo bakomeza kugenda bawagiza cyangwa se bashinze igihugu cy'u Rwanda nk'amagambo Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yivugiye ubwo yiyamamazaga hariya igoma yavuze ko yavugaga mu giswahili ndetse afatiwemo na Vital Kamerhe ati Kagame kufa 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 cyangwa se Kagame apfe
amagambo yarakaje benshi, amagambo yagaragaje ko uyu mugabo atari umunyamwuga muri politike ndetse n'ibyo akora byose atabizi, ahubwo yaba ari rusabira mu nduru cyangwa se ngo yaba ari ikirara nk'uko benshi bavuga bati n'ubundi ntiyize na diplome bikeka ko yaba yarayishuguritse cyangwa se yaba hari uburyo yayibonyemo, dore ko n'ubundi uyu mugabo ashinjwa ko ngo yaba n'ubundi yari umuntu ukora ibintu by'ubutiriganya, dore ko n'amatora y'ubushize nayo ngo ashobora kuba yaribye amajwi nk'uko n'ubundi bigaragara ko nubwo ashobora kuziba amajwi uwo bahanganiye amatora. Ndavuga uyu mugabo Moise Katumbi, uyu munyamafaranga, uyu mugabo ukomeje kugenda agaragaza ko azageza abaturage b'abakongomani ku byinshi cyangwa se azabageza ku iterambere ryinshi, ndetse ngo harimo no kubakira amashuri, gushyiraho ibikorwa bijyanye no kwivuza ndetse n'uburyo bworoshye bwa transport azita ku bakene, nk'uko n'ubundi uyu mugabo yagiye abikora mu myaka yatambutse ubwo yayoboraga intara ya Katanga. Uyu mugabo uzira n'imitwe yitwaje intwaro, nyamara Tshisekedi we avuga ko icyo yifuza ari ukwica Kagame gusa, nicyo kintu yamaze avuga, bivuze ngo arashaka amajwi mu bakongomani kuko yakazi neza ko abakongomani banga u Rwanda. Gusa birasa nk'aho bitazamuhira bitewe n'uko uyu mugabo yasohoye amafaranga menshi cyane yifuza cyangwa se ayegerageza kugira ngo arebe ko yabasha kurwanya umutwe w'inyeshyamba za M23 ndetse anagura ibikoresho byinshi by'intambara, gusa amagingo ya ntacyo byamufashije ahubwo byakomeje kubizamya kuzambya ibintu. Antoine Felix Tshisekedi Chilombo, uyu mugabo akomeje kugenda agarukaho n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye kubwo amagambo yavuze kuri mugenzi we, ndetse binavugwa ko ngo yaba kwiyamamaza ko byaramunaniye amaze no kubibona ko amatora azayatsindwa, yamaze atangiye kugenda avuga amagambo ameze kuriya. Uyu mugabo wagiye ku butegetsi yizeza abakongomani kuzabagezaho byinshi, none manda ikaba irangiye nta muhanda yewe n'ubwo biba akayira ka metero ebyiri yubatse, ndetse bikaba nta n'inzu n'imwe yubatse cyangwa yewe hakaba nta n'ahantu na gahoteli yaba yarubatse. Uyu mugabo Moise Katumbi wahanganye we yakoze ibikorwa by'indashyikirwa abakongomani nacyo kintu bamukundira, ndetse bakaba banamuzi neza kabone n'ubwo agenda agambanirwa na perezida wa Congo, perezida Antoine Felix Tshisekedi, avuga ko uyu mugabo atari umunyakongomani ngo yaba yaraturutse hirya no hirya mu wundi mugabane, akamushinja ko ari umunyaziya mu gihugu cya Israel, nk'uko n'ubundi uyu mugabo afite se w'umunya Israel. Moise Katumbi umunyabusiness, umugabo ufite amafaranga gusa utumvikana n'itsinda rya Bazalendo bitewe n'uko gafite umugore w'umututsikazi. Perezida Tshisekedi nawe abyuririra ko akavuga ko uyu nguyu ari umugambanyi w'igihugu kuko afite umugore w'umututsikazi. Ese umugore wawe cyangwa se ubwoko bwe bwatuma uba umugambanyi w'igihugu? Nabyo byitwa ibinyoma. Gusa kankwinjize neza muri uru bubiko bubitemo ibitwaro biremereye, hari imodoka zo mu kugura BM za Congo batswe n'umutwinyeshyamba za 2023, hari n'ubundi ibimbunda byinshi cyane by'ubukobwa bwa mashini gane batswe n'umutwinyeshyamba za 2023. Ikindi hari ikindi kintu gisa nk'igitangaje, aho uburende zigeze ku 8 zose zatswe n'umutwinyeshyamba umutwe ingabo za leta ya Congo nazo ibitse. Hirya turakomeza dutambuke tugere ku bindi bisasu by'amakompora aremereye cyane nk'ubwoko azwi nk'ubwoko bwa RPG, ndetse tukanakomeze twerekeze ku bindi byose bizwi nka mota murayizi, ni imbunda ishingwa ku butaka maze igasinkirikijwe mu cyerekezwa mu cyerekezo bashaka kurasamo, bityo bagafata igisasu gifite forme nk'iy'umukanana bagahinyuza mu munwa wayo maze igahita igisubiza hejuru cyane. Ku bantu mwagiye mubona amavideo atandukanye y'iyi ntambara mwarazibonye. Mashirigane zo inini n'intoya sinakubwira, gusa igihari n'uko zose zibitsweho n'uyu mutwe w'inyeshyamba za 2023 wagiye waka leta ya Congo. Imbunda inini n'into zose umutwe w'inyeshyamba zibitseho. M23 ikomeje kugenda igaragaza ubudasa ndetse n'ubuhangange bwayo mu ntambara, nyamara leta ya Congo itigeze ibonera ahandi. Ikomeje kugenda ikora ibisa n'ibitungurana, leta ya Congo itiyegeze itekereza ko bizabaho. Uyu mutwe w'inyeshyamba ya 2023 ukomeje kugenda wigarura ibice byinshi ndetse unagura ibiro byinshi muri ibikoresho bikoreshwa, ufunga n'imihanda myinshi, harizwe iherezo ryawo, gusa aho ugatangaza ko utazarekera cyangwa utazahagarika intambara mu gihe utaho gukora ubwicanyi ku baturage b'Abatutsi. M23 ikomeje kugenda gukora ibisa nko kwihorera ndetse no kwirwanaho mu gihe leta ikomeje kugenda ikora ubwicanyi bukabije ubwoko bw'Abatutsi. Nirazo tubishongeye nka Emmanuel, andi makuru nini mu kanya ntugikurikije cyari cyegeranye nko kukubwira ku bijyanye n'izi ntwaro M23 yagiye yibikaho, dore ko intwaro karahabutaka kandi yifuza kuzifashisha mu kubeza guhangana n'umutwe w'inyeshyamba mu guhangana n'igisirikare cya FARDC cy'igihugu cya Uganda bakasi ya Congo. Binavuga ko iyi mutwe w'inyeshyamba ushobora kuba wibitseho n'indege yo mu bwoko bwa kajugujugu y'intambara, ndetse inakomeye cyane izina zigezweho ngo waba wifashisha amasaha y'ijoro. Aya akaba ari amabanga akomeye cyane, gusa ikigaragara cyo ni uko uyu mutwe w'inyeshyamba urimo uragenda wisuganya ndetse uniyongera nko mu mbaraga, nyamara leta ya Congo yo ikivuga ko izabica bikabamara, nyamara bikomeje kugenda bigaragara ko yatsinzwe.
bamwe bati amagambo akitsikide n'amatakira ngo yi ntago azabasha kwikura kuri umutwe nyeshya amazemo 2023 nucikwe n'andi makuru ngende Emmanuel gusomenya ko umutwe mu Venture ufite ibikoresho bihambaye byose by'intambara byize cyangwa se bikeneye kugira ngo ibashe gutsinda urugamba ariko ngo ntabwo yifuza gufata ibice byinshi cyangwa se kurwana urugamba rutsinde ukeneye gucunga ubuzima bw'abatutsi kuri kwicirwa mu rasazo bwa Congo atabaza tutabara tuzajyayo haribazwa niba iyi mu Venture izajyana n'igoma dore ko naho kubaje kugenda bayitabaza ndavuga abakongomani nucikwe ntungi kure ngoma hafi tugendane ngende bana ciao hasta la vista.